Ikaze rero mwe mukurikiranye Ivomo ry'Umuco TV, ikaze bantu mukunda umuco nyarwanda, bantu mukunda ibiganiro byacu, ndetse mukaba mwarateye n'intambwe yo gukora subscribe, ndetse mugakanda no ku kimenyetso cy'igikumwe kireba hejuru cyerekana ko ibiganiro byacu bibanyura. Tuyifurije amahoro y'Imana ndetse n'imigisha yayo ikomeze ibatsindire iki cyorezo cya COVID-19. Mbaje kubiseguraho kuko maze iminsi n'abagezaho ikiganiro byatewe n'impanuka nagize, naravunitse, ariko ubu ngubu Imana yakoze ibitangaza ndetse n'abaganga ubu ndi koroherwa. Muri iki kiganiro rero cyo kuri uyu munsi ninjye ugiye kukibagezaho Sangano Papias. Hamarero yehamuraye nanjye ndararira, isingiza intwari ujye usingiza intwari abazizi babo. Umva rero utera uburezi, dore utera uburezi kandi arabwibaza. Umva rero Banyarwanda, Banyarwandakazi mu Rwanda, abari mu mahanga, bakwiye isi yose batuye y'Imana. Bakunzi b'ikiganiro cyacu rero, kuri uyu munsi nabateguriye kubagezaho igikoresho nyarwanda, igikoresho basogokuru na basogokuruza badusigiye. Ni igikoresho utapfa gusanga ahandi kuko ni igikoresho cy'umwihariko w'Abanyarwanda. Uragira ati rero icyo gikoresho ni iki? Nabahitiyemo inanga ya Kinyarwanda. Ntimuvumbi izo mwengewe rero, ngiye kubagezaho uko inanga iteye n'imihango imwe n'imwe yakorwaga n'inanga. Inanga rero ya Kinyarwanda ni igikoresho cya muzika kibaje nk'ingabo, kikaba kigira uburebure buri hagati ya santimetero 80 na metero 120 mu burebure. Mu butambike cyangwa se umubyimba w'inanga ugira santimetero kuva kuri 40 kugeza kuri 50. Inanga ya Kinyarwanda ibazwa mu giti cyangwa se ikozwe mu giti gikomeye kandi cyoroha. Twavuga nk'umwungo, umurehe, umwumba ndetse n'umuduha. Hari kandi n'abashobora kuyibaza mu giti cy'umuvumu cyangwa se umuko. Mu mpera zombi z'iyo nanga rero, ni ukuvuga mu mitwe yombi, uhasanga amano. Ni amano y'inanga niko bayita. Kuri ayo mano y'inanga rero, hagati yayo hagiye hanyuramo umwanya. Uwo mwanya niwo unyuramo umurya. Amano y'inanga rero akaba afasha umukiranuzi cyangwa se ucuranga inanga kuyiha injyana, gukiranura neza kugira ngo ayihe injyana yifuza bitewe n'indirimbo cyangwa se incurango agiye gucuranga. Buri murya w'inanga rero ntabwo ugira amanota wihariye, ariko inanga igira ibice bitatu by'imirya icurangwa. Igice cya mbere kigizwe n'imirya y'imiyuki. Imiyuki ni imirya yo hejuru ibanza, iri hejuru, ifite ijwi ryo hejuru. Ucurangisha indyo niyo aheraho, cyangwa se wacuranga imoso, ucurangisha imoso niyo uheraho. Iyo mirya rero yitwa imiyuki ni imirya yo hejuru, itanga injyana yo hejuru. Noneho imirya ikurikiyeho bayita ibyitso. Ibyitso biva ku nshinga kwitsa, kubera ko ya mirya y'imiyuki biri hejuru hagomba kuza iyikurikiye iyigwa mu ntege, ariyo bita ibyitso. Nyuma y'ibyitso rero
kuva ku murya wa karindwi gusubiza hasi bayita ibihumurizo, bihumuriza ya mirya yabanje, ndavuga imiyuki n'ibyitso. Inanga rero ikaba yarashyirwagaho kera mu gihe cyo hambere imirya ikoze mu mitsi y'inka, ariko muri iki gihe cy'iterambere ubu dusigaye dukoresha imirya ikozwe muri niro, imirya ushobora kurega cyangwa se gukiranura ikemera, atari imirya icika ubusa, ni imirya igomba kuba inoze. Umva rero batuye y'inanga ni ikirango cy'umuco, umuco nyarwanda. Umva rero yemwe rubyiruko rw'u Rwanda, mukunda umuco wanyu. Nkubita abatonde ruganira afite isuri songa yagenda gukina barenze uruhanga bagerekana kuba inkiki, nduwa amahina adakura umutima ni rugango rumerera ingabo n'ingoga ruhamye nkakandi ikivunyi cy'inkiki. Burya iyo ucuranga inanga urivuga, nivuze ubutwari bwanjye, nawe ivuga ubwawe, uvuga uwo wagiriye neza, ageze mu byago yabuze iyo ajya akabona amahoro akanezerwa, nyuma nawe akaza kukwitura. Ntuzivuge kwica, sigaho kwivuga kwica n'inyamaswa zarabyanze. Nyuma y'iyo ncurango rero reka mbabwire inanga uko iteye. Imbere mu nanga harafukuye, bahita mu nda y'inanga. Inyuma rero hihese ku nanga bahita ku mugongo w'inanga. Ku mugongo w'inanga rero usangamo imyanya, intoboro zimeze nk'umutako. Izo ntoboro rero nizo zituma inanga igira ijwi ryirangira, kuko iba ifunguye. Biterwa naho izo ntoboro ziri, kuko iziringaniye n'imirya y'imiyuki ziyifasha gusohora ijwi ryiza riranguruye, ndetse n'iziringaniye n'ibyitso n'ibihumurizo. Inanga rero igira igituza cyiza n'amajwi atandukanye. Inanga ni igikoresho cyiza gikoreshwa cyangwa se cyakoreshwaga mu gihe babaga babikiriye umwami. Inanga cyari igikoresho gicurangwa ibwami. Inanga kandi ntabwo yigeze itangwa ibutwari, nabo bagiraga ababataramira, ariko bitavuze ko n'umuntu wifite atashoboraga gutumira umunyenanga akamutaramira. Ndavuga abifite, abagaga bo muri icyo gihe. N'ubu rero ntimuzatinye gutumira umunyenanga ngo abataramire asusurutse ibirori byanyu. Nk'uko nabivuze rero, inanga noneho reka nyibereke. Inanga ikozwe, inanga inakiranuye. Murabona ko inanga hano ahangaha bahita mu nda y'inanga, noneho hano inyuma bakahita ku mugongo w'inanga. Aya rero mu mpera zayo nk'uko nabibabwiye, aya ni amano y'inanga, nk'uko nababwiye ko umurya w'inanga unyura muri ayo mano. Murabona ko unyuze mu mano y'inanga. Angaya amano y'inanga, aho umurya unyura igihe uyikiranura. Ari kuyikiranura urabona ko imitwe yayo yombi hasi no hejuru ari amano y'inanga. Nguko rero uko inanga ya kinyarwanda iteye. Nacurangaho gatoya kugira ngo mwumve uburyo inanga ivuga. Abatonde Ruganda afite isuri songanye n'urukina abarezi banyekana kuba inkiki, nduwa amahina adakura umutima n'urugamba rumenera ingabo n'ingoga ndikivunyi cy'inkiki.
nguko rero uko inanga ya kinyarwanda ikiranuye ivuga. Inanga ya kinyarwanda rero kera hari abayikoreshaga mu mihango n'imiziririzo gakondo bya kinyarwanda. Muri iyo mihango twavuga nk'abayikoreshaga baragura, abapfumu bakoresha inanga, hari abayikoreshaga babandwa cyangwa se baterekera, hari abakoreshaga inanga bambaza ryangombe ry'ababinga, hari rero n'abayikoreshaga babyukurutsa nyabingi. Ariko iki gikoresho cyacu cya muzika dukomeyeho cyitwa inanga cyaraziruye. Abihaye Imana barakiziruye maze baragisengera, ubu inanga iraziruwe, icurangwa hose, haba mu materaniro y'abihaye Imana, mu nsengero, ndetse no mu bitaramo hirya no hino ndetse no hanze y'u Rwanda. Umucuranzi rero ucuranga inanga ashobora gucuranga imirya kuva ku mirya 6 kugeza ku 10 cyangwa se 12 bitewe n'ubuhanga afite mu gukirigita inanga cyangwa se n'injyana ashaka gucuranga. Ndavuga incurango ashaka gucuranga. Muri urwo rusobe rw'imirya rero ruherekezwa n'amagambo n'ibyivugo, ari byo benshi bita kuvugira inanga. Ibyo byivugo rero bikaba n'ayo magambo bikaba byibumbiye mu migani, mu bitekerezo ndetse n'amateka n'ibindi. Inanga ni igikoresho cya muzika kiboneka mu gihugu cy'u Rwanda no mu Burundi, kuko burya usanga bimwe na bimwe mu bikoresho gakondo tubihuza n'Abarundi. Naho rero inanga ushobora kuyisanga hakurya y'imipaka, ndavuga nko muri Tanzania, muri Kongo no mu Bugande. Iyo nanga yahageze kubera abimukira bimukiye muri ibyo bihugu bavuye mu Rwanda no mu Burundi. Naho ubundi inanga n'umwimerere n'imboneka rimwe, ni igikoresho cy'Abanyarwanda ndetse kikaba igikoresho cy'Abarundi. Benshi rero mwakurikiye umurya w'inanga, muzi umurya w'umucuranzi Munzenze n'inkiranuro ye, Rujindiri, mukamenya Mushabizi, mukumva inanga ya Sebatunzi, inanga ya Ndarama Jean Claude, Rwishyura Polineri, Sibomana Atanazi, Simpari Ngoma, ndetse mukumva umurya wa Semakomari, Kabarira Viateri, ndetse na Sentore mwene Munzenze na Kirusu Thomas. Hari urubyiruko rero rutigeze rutererana abo bakambwe, navuga nka Mudakikwa Rwatangabo Daniel Ngarukiye, ndetse n'inkubito Yesa ku mama Sengiyumva Vicen. Hari kandi n'abandi n'urundi rubyiruko ntarondoye tuzagezaho tubabwira amazina yabo, ndetse tunabaha ijambo kugira ngo babasobanurire ibihangano byabo. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko hari n'uwo nakita njyewe Ndabaga. Abandi bari baza abantu b'ababyeyi, ndavuga abagore bacuranga urutaro, intara. Ariko Ndabaga mwene Kirusu Thomas ariwe Nzayisenga Sophia yacunguye se ku itabaro Kirusu yari ariho, ni itabaro ryo gucuranga inanga. Sophia rero ntigeze atererana se, akirigita inanga n'umukirigita nanga, arayicuranga bigacika. Sophia rero Nzayisenga komerezaho. Mu kiganiro cy'ubutaha tuzabagezaho indirimbo zimwe na zimwe n'abazicuranze. Murakoze, mugire ibihe byiza. Mwari kumwe na Sangano Papias.